Yesu ashimwe cyane, ndabaramukije mu izina rya Yesu. Shimiye Imana yo mu ijuru yongeye kutwemerera kubona uyu mwanya. Njya nkunda kuvuga ngo ni ibintu biba bidasanzwe. Si ibya buri wese, ni ubuntu tuba tugiriwe, ni ubuntu tuba duhawe kugira ngo twongere kuvuga ku izina ry'Uwiteka Imana yacu. Biranezeza cyane kuvuga ku mwami wanjye, cyane cyane ko insanganyamatsiko turi buvugeho uyu munsi ni ukugirira ibyiringiro muri Kristo, kumva umufitemo confidence, kumva umufitemo, navuga ngo ariwe wiringiriyemo byose, ariwe mbaraga zawe, ariwe gakiza kawe, ariwe kubaho kwawe. Rero iyo anyemereye uyu mwanya akawumpa, numva ari ibintu bidasanzwe. Niyo mpamvu nejejwe n'Imana cyane ko tubonye uyu mwanya. Tugiye gutangira dusenga, hanyuma dukomeze Yesu aduhana umugisha. Turagushimiye mwami Yesu kubw'ubuntu bwawe tugiriye, turanezerewe kubw'umwanya mwiza uduhaye. Tuguhaye ikaze kugira ngo usoze icyo wagambiriye, kuko uyu ni umunsi wagambiriye kugira ngo tuwunezererwemo. Tuguteze amatwi, turakwakiriye kugira ngo uze uganze, hanyuma uvugane imitima yacu. Urakoze, turagushimiye ko wumvise gusenga kwacu, mu izina rya Yesu senze twizeye, amen. Yesu ahimbazwe. Ndatekereza ko hari abantu bamwe batanzi amazina. Nitwa Uwera Jackie, ndi umuvugabutumwa, ndakijijwe, ndi umumama, cyane cyane ndi inshuti y'isi nziza. Ndanezerewe rero ku bw'ubuyobozi bw'icano, mbasabiye umugisha, Imana ibahereza umugisha kudutekerezaho, ibahereza umugisha kubw'umurimo mugari ukomeye, kandi irushaho kubagura no kubagirira neza. Iyerekwa ryanyu rishyigikire, kuko ni rigari, rikomeze iryagure, rirenze imipaka, kugira ngo icyo Imana yashyize muri mwebwe gikomeze gisohore kandi kigirire umumaro abantu benshi cyane. Cyano isi nziza rero, nukuri Imana ibaho umugisha. Ndabakunda cyane. Ndanezere kubw'abakunzi bayo namwe mufata umwanya wo kuyikurikira, mukareba ibiganiro itambutsa. Ndizera ntashidikanya ko mufashwa nabyo. N'uyu munsi rero ndabizi ntashidikanya ko umwami ari butugiriye neza, kuko yatugendereye, yatuganiriye, yadusuye, yaduteye iteka, yadutekerejeho, aduhereza uyu mwanya. Mu by'ukuri niba hari ikintu nubaha cyane, ni umwanya. Iyo umwanya ubonetse wo gukora ikintu runaka rero, si ibintu biba bigwiririye umuntu, si n'ibintu ahari byakabaye bigomba kubaho. Umuhanzi umwe niwe yaririmbye aravuga ngo hari byiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe, ngo rimwe na rimwe tukumva ko byagombaga no kubaho, ariko burya hari izindi mbaraga ziba zibyihishe inyuma zatumye bishobora kubaho. Hari n'izindi mbaraga ziba ziri inyuma, ziba zigambiriye gutuma ibyo bintu bitabaho. Iyo rero imbaraga imwe itsinze yindi, tukabona imbaraga idutsindishiriza ikadushoboza kuba muri uyu mwanya, ikadushoboza gukora ubushake bw'Imana, ni ukuri ni amashimwe abakomeye cyane. Ni igitangaza kiba kibaye, kuko Imana iba yatanze ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu kugira ngo tubashe koko guhagarara mu mwanya turimo uyu mwanya wa none. Rero Imana ihabwe icyubahiro kuko itugiriye neza. Rero ni iby'agaciro nawe gufata uyu mwanya ugakurikirana iyi video, ukumva ubu butumwa. Hari imbaraga ibigutsindishirije itumye ikuyeho indi mbaraga yajya kukubuza kumva icyo Imana ivugana nawe, ugashobozwa kubasha kumva icyo Imana ivugana nawe. Nabwo ni ubundi buntu bugiriwe n'Imana. Yesu akomeza duhana umugisha. Yesu ashimwe cyane. Nkuko natangiye mbivuga rero, dufite umutwe w'ijambo uvuga ngo kugirira ibyiringiro muri Kristo Yesu. Kumva ariwe dufitemo ibyiringiro, dufitemo icyizere, dufitemo kubaho kwacu, kumva ko muri we turi abantu badasanzwe, muri we ntiduhangarwa, muri we tuguwe neza cyane kubera we. Yesu ashimwe cyane. Turaza kwifashisha icyanditswe umwanditsi umwe Mika yavuze, yaravuze ngo kuko ubwoko bwose buzagendera mu izina ry'ikigirwamana cyabwo, natwe tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Nimba abantu benshi batandukanye bafite imyizerere itandukanye, bafite ukuntu bumva ibintu bitandukanye, muri ibyo bizereramo n'ukuntu babyumva, bafite ukuntu babigenderamo n'uko babyigiramo, cyangwa se bafite confidence muri byo. Nimba abo bantu rero bazagendera mu izina ry'ibyo biringiye, natwe ubwacu twamenye Imana yacu tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzakorera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzavugira mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzabaho ku bw'izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzatsinda ku bw'izina ry'Uwiteka Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Reka turebe umwanditsi Mika ibice 4 n'umurongo wa 5, tuhasome kugira ngo tuhumve neza. Mika 4 umurongo wa 5 aravuze ngo kuko ubwoko bwose buzagendera mu izina ry'ikigirwamana cyabwo, natwe tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu iteka ryose.
amen. Kuko ubwoko bwose mu mahanga yose n'isi yose ibigirwamana ni byinshi, nimba hari ababihagararamo akavuga ngo imana z'iwacu, imandwa z'iwacu, imihango y'iwacu ibigenza gutya na gutya, n'izina ry'ikigirwamana cyabyo nibyo bakoreramo, nibyo bizereramo, nibyo imihango yose bumva ariho yarangirira. Natwe twamenye Kristo, twamenye Imana yacu, tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzabeshwaho n'izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuzarwana intambara tuyitsinde kubw'izina ry'Uwiteka Imana yacu, dufite kubaho, dufite gutsinzi, dufite ubudahangarwa kubw'izina ry'Uwiteka Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Barakore ndagira ngo igihe kigere tureke navuga ngo tureke izina gusa, tureke kubaho twitwa ko turi abarokore gusa, tureke kumva ko wakijijwe birangiye, usengera ahangaha, warabatijwe, witwa kanaka, wasezeraniye. Iyo mipaka tuyirenge, noneho ubuzima bwacu bwa buri munsi bubeho dufite confidence mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, tuvuge ngo ibi byose tubikoze mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Ese duhuye n'igitero cy'uburwayi, ese duhuye n'igitero cy'ubukene, duhuye n'igitero cy'ubushomeri, duhaguruke tuvuge ngo tugiye kukirwana duhagaze mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Tugiye gutera natwe iki gitero cyaduteye, tugitere mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Tugiye guhagara tudatsinzwe, dufite ibyiringiro, dushikamye mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, kuko turifitemo imbaraga, turifitemo ibyiringiro, turifitemo ko ari ubutabazi bukomeye ku buzima bwacu. Ndavuga ngo igihe kirageze duhagarare turwane intambara mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Reka turebe undi muntu wabivuzeho neza, tubisobanure neza, Uwiteka araduhana umugisha. Tuze kureba muri Samweli wa mbere ibice 17, Samweli wa mbere 17 bere ku 43. Aravuze ngo nuko Umufilisitiya abaza Dawidi ati, kunteranya inkoni mbese ugira ngo ndimbwa? Umufilisitiya ahera ko akwena Dawidi mu izina ry'Imana ze. Aha niho nashakaga. Iyi ni inkuru ya Dawidi abantu benshi muzi, mwasomye cyangwa se mwasomewe. Ni umugabo w'intwari wahanguye igihangange Goliyati. Ariko ho nashatse ko dutinda uyu munsi navuze, Goliyati ajya gusanganira Dawidi kugira ngo amutere, ngo yaramukwenye, mu yandi magambo yaramusetse, ngo ariko amuseka mu izina ry'ibigirwamana by'iwabo by'Abafilisitiya. No kuvuga ngo yaje aje gutera Abisiraheli, yaje aje guhangana na Dawidi, yishingikirije izina ry'ibigirwamana by'Abafilisitiya. Bibiliya yavuze ngo aramukwena mu izina ry'ibigirwamana byabo. Yumvaga bifitemo ibyiringiro, yumvaga bifitemo confidence ikomeye cyane, yumvaga ibigirwamana by'Abafilisitiya nta cyabihangura, nta cyabibasha. Agiye no kurwana intambara, arabanza araseka kuko yari yishingikirije iryo zina ry'ibigirwamana byabo, aramukwena. Yesu ashimwe cyane. Rero ijambo navuze nanjye navuze ngo natwe nitujye gutera ba Goliyati, nitujye gutera ibiduhanga, nitujye gutera ibiturwanya, tuzagenda natwe tugendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Ntago tuzagenda nk'abatwebwe, ntago tuzagenda nk'abarokore gusa, ntago tuzagenda nk'abasengera mu itorero runaka, ntago tuzagenda nk'aba restoration, ntago tuzagenda nk'aba revelation, ntago tuzagenda nk'aba miracle cyangwa abaporose. Oya, tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu twamenye. Umva ukuntu Dawidi yamushubije hano hepfo 45 haravuga ngo Dawidi abwira Umufilisitiya ati, wanteranye inkota n'icumu n'agacumu, ariko jewe nguteye mu izina ry'Uwiteka Nyiringabo. Haleluya. Ntago yamubwiye ngo nguteye nka Dawidi warwanye n'intare n'idubu nkuko muzaye mateka yabayeho. Ntago yamubwiye ngo nguteye nkanjye nzi neza ko Uwiteka yanyimikishije amavuta, kuko murabizi ko mbere ajya kurwana intambara Samweli yari amaze imisi amaze kumwimika, amwimitse ubwo bamukuraga mu ntama, ubwo yaragiye kureba mu bahungu ba Yesayi. Iyo ndi inkuru muzi. Ntabwo yavuze ngo ndagutera nk'umuntu w'imitwe, yaravuze ngo nanjye nubwo wanteranya agacumu n'uducumu, nubwo wazanye izo ntwaro zawe nyinshi, nubwo uri kumwe n'ugutwaje ingabo ngiye akaba ari ntawe mfite, nubwo rwose Abisiraheli bose bagutinye, nubwo abantu benshi baguhamirije yuko umenyereye intambara, yewe ngira ngo ntekereza ko yibwiye mu mutima wabango, nubwo umwami wanjye Sawuli yavuze ngo nge ndi umusore w'umugenda, wowe umenyereye intambara, wowe uzi kurwana, dore wanifurebye, wambaye ibyuma, wambaye ibigukingira, wambaye byinshi bishobora gutuma hari utari butsindwe, ugaragara nk'umuntu witeguye urugamba, kandi koko urumazeho igihe, ndetse wari wambariye urugamba, umaze n'igihe uza gusuzugura ingabo z'Uwiteka. Yewe birashoboka, mu bigaragarira amaso y'abantu bose byarashobokaga ko Goliyati rwose nta kintu kiri umuhangure, ariko
ariko kubw'impamvu y'izina ry'Uwiteka Imana yacu, haleluya, Dawidi yahagurukiye mu izina ry'Uwiteka Imana yacu aravuga ngo nubwo wanteranye ibyo byose nanjye ngiye kugutera mu izina ry'Uwiteka Imana yanjye. Yesu ashimwe cyane. Goliyati nubwo watangiye unkwena mu izina ry'ibigirwamana byawe, nanjye mpagurutse kugutera mu izina ry'Uwiteka Imana yanjye. Yesu ashimwe cyane. Ndavugana n'itorero uyu munsi ngo ni byinshi bidukwena mu izina ry'ibigirwamana byabyo, ni byinshi biduhangayikishije muri iyi minsi, ni byinshi biturwanyije, ni byinshi biduhagurukiye, ni amajwi menshi urimo kumva mu mutima wawe, ni byinshi urimo kwiburanya, ni byinshi ubona koko bitakigenda ndetse byapfuye. Yewe ku ruhande ushobora gutekereza ko ari abarozi, ku rundi ruhande ushobora gutekereza ko ari abantu bakugambaniye, ku rundi ruhande ugatekereza ko ari abakwanga, ku rundi ugatekereza byinshi cyane bitandukanye. Ayo majwi urimo kuyumva, ndagira ngo nkubwire ngo ayo majwi yose wumva, n'ibyo bimenyetso byose ubona, n'ibyo bitero byose bikuriho, ubifate nka bya byuma byose Goliyati yari yifurebye, ariko kubyifureba kwabyo kose ni kwatumye adapfa. Ndavuga ngo rero kwifureba kwabyo, kuba kwinshi kwabyo, haguruka mu izina ry'Uwiteka Imana yawe, haguruka nk'uko Dawidi yahagurutse aravuga ngo ntitaye ko wanteranye uducumu n'agacumu, nanjye ngiye kugutera mu izina ry'Uwiteka Imana yanjye. Ndashaka kuvuga n'itorero ngo igihe kigere mu bitekerezo byacu, mu mitima yacu, mu byo dukora buri munsi, tugire confidence mu Mana, tuvuge ngo kuko ubwoko bwose bugendera mu izina ry'igirwamana cyabo, ibyaguteye byose bifite izina ryahagurukiyemo, ibyakurwanyije bifite uburyo byahagurutse, ariko nawe haguruka mu izina ry'Uwiteka wamenye, haguruka mu izina rya Kristo wamenye, ubitere nawe mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Torero ndabizi neza ko ni ijambo rizi igihe cyaryo. Tugiye guhaguruka mu izina ry'Uwiteka Imana yacu, turwana urugamba mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Yesu ashimwe cyane. Reka dusoreze mu nkuru imwe, nanone murayizi cyane, ntago njya ntinda, iyo message yatambutse iba yatambutse. Yesu ashimwe cyane. Murabizi igihe kimwe Abisiraheli ubwo bari mu rugendo bava muri Egiputa bagana mu gihugu cy'amasezerano, Mose yatoranyije abatasi. Reka tubirebe mu kubara kugira ngo n'abatajya basoma bamenye ahantu biri. Kubara ibice 14, duhere ku murongo wa 8. Ravuze ngo niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Umurongo wa 9. Icyakora nimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima, ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu, ntimubatinye. Yesu ashimwe cyane. Yatumye abatasi 12 ngo 10 bagarukana inkuru z'incamugongo, ariko Joshua na Kalebu bo barahagarara bahamya ijambo rikomeye cyane, ari byo natangiye mpamya nanjye. Barabahamiriza nk'uko n'abandi bahamirije. Nibyo koko pe, abo bantu twagezemo ni barebare, ni banini, bafite igihagararo, yewe rwose turi bato kuri bo, ariko niba Uwiteka twishimira tuzabarya nk'abarya imitsima. Ndavuga ngo niba Uwiteka twishimira mu byo dukora byose, niba ibyo ukora byose wumva nta mutima urimo kugucira urubanza, utitaye ko ibyo uhanganye nabyo ari birebire, utitaye ko abanake bahari, utitaye ko inkike zihari ziyerikwa, utitaye ko ibyo byose bihari, niba Uwiteka twishimira, duhaguruke dutere Yeriko mu izina ry'Uwiteka. Murabizi neza nta yindi ntwaro Joshua yakoresheje ngo bazengurutse 7, inkike zirariduka, barazamuka baratera, bafata aho bagomba gufata. Ndavuga ngo ni igihe kigeze dukureho stress, dukureho iterabwoba rya Satani, dukureho amajwi ya Satani yose, dukureho ibintu byose birimo kuducanganyikisha bikatubuza guhagara mu murongo tugomba guhagaramo. Niba Uwiteka twishimira, tugiye gutera ibiduteye natwe, tugiye kurwana n'ibiturwanya, tubitere mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Byaduteranye uducumu n'amacumu, yewe uburwayi bwaje ari bwinshi, yewe bwaje bugukubita hasi, yewe baje bakwirukana mu kazi, yewe byaje bigutunguye, yewe urabona nta nzira, ntitaye uburemere bwabyo. Ibyo nibyo Goliyati yifurebye, ariko ibuye rimwe gusa uri buhagurukane mu izina ry'Uwiteka Imana riraza kugutsindishiriza. Izera Imana, uhaguruke ushira amanga, uvuge ngo nanjye ndateye mu izina ry'Uwiteka Imana yanjye. Yesu ashimwe cyane. Nizere ko munyemereye mugiye guhangana n'ibyo ari bahangaye. Muve mu bwoba, muve mu gushidikanya, muve mu kwigaya, muve mu kumva bidashoboka, uve mu gushakira igisubizo aho kitari, uve mu gushakira igisubizo mu buriri. Ntabwo ari igihe cyo kurira, ntabwo ari igihe cyo kwigunga, ntabwo ari igihe cyo kubabara, ntabwo ari igihe cyo gufata amatelefoni ngo uhuruze abantu ngo dore biracitse, ntabwo ari igihe cyo kumva hari ufitemo ibyiringiro ngo umuhamagare ngo noneho nsengera ntabara, ntabwo ari igihe niba nawe Uwiteka akwishimira, ibyo byose uzabirya kurya umutsima.
Yesu ashimwe cyane. Rero ndagira ngo soreze muri rya jambo muri Mika 4:5, kuko ubwoko bwose buzagendera mu izina ry'Imana cyabwo, natwe tuzagendera mu izina ry'Uwiteka Imana yacu. Uwiteka duhana umugisha kandi arushaho kutwishimira. Reka mbasengere, Umwami Imana arushaho kubana natwe. Turagushimiye Mwami Yesu, utugiriye neza, uduhaye umugisha ukomeye cyane. Uvuganye natwe ijambo ryiza riherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza. Mwuka wera ganze, uyu muntu wumvira ijambo akiryumva atangire kubohoka, iminyururu icike mu izina rya Yesu Kristo. Umuremere ibyiringiro, kuko ari wowe Imana idutera gukora no gukunda gukora ibyo ushaka. Unyemerere umwuka wawe waganze muri twebwe, adushoboze gusohoza ubushake bwawe. Duhagare dushize amanga nk'uko Dawidi yahagaze, tubashe gutsinda Goliya turi imbere yacu. Urakoze, turagushimiye ko wumvishe gusenga kwacu kandi uduhaye umugisha. Ni mu izina rya Yesu twizeye. Amen, amen, amen. Shalom.